abantu baraza barahekaga bagaterura bakajyana ari umuntu w'umupfu hari nabazi ko yapfuye koko cyo giye muri karitsiye nigeze kuza umunsi umwe ndaza ngeze hano nsanga abantu baje ari benshi ngo baje mu kiriyo nanjye numva ngize agahinda n'abana nsanga barimo bararira yamaze kumenya no kuririmba abashatsi yarimba byinira abantu sha kuririmba kakarimo ubu tuvugana ubu nsigaye numva mukunze kuruta uko nari mukunze mbere Mutabaruka Theogene iwe mu mbuga aragerageza gutembereza umugore we Ni nyuma hafi y'umwaka wose uyu w'amahoro arwaye indwara yabanje kuburujijo Nyuma yo kwivuza amavuriro atandukanye ari ku mutuka bura ibi byaje nyuma yaho uyu Mutabaruka Theogene abwiwe n'abaganga ku gice kimwe cy'ubwonko bw'umugore w'amahoro cyasinziriye ibi byaje no kumutera kuba paralize murakoze nitwa Mutabaruka Theogene nkaba ntuye hani gahanga umurenge wa Kagasa uyu ni madamu wanjye bamwita w'amahoro Liberata yafashwe n'uburwayi ntago nabashije kumenya ubwo ari bwo ariko bambwira yuko ngari uburwayi bwa paralize ntago nari mbuzi ubwo byari mu gitondo cyo ku itariki 18 z'ukwezi kwa 11 muri 2019 2018 ubwo ni ukuvuga ngo byari mu gitondo nari ngiye kujya ahantu mu kazi nawe yaragiye kujya kurebera umwana ishuri tuvuye muri dushe turi mu cyumba turimo twambara umuntu aratangira adandabirana adandabiranye ndamubwira rero ibyo bintu ntago ari byo gira vuba twigendere ngira ngo wenda ara kandi kabazo yabageze mu mutwe byaje kurangira umuntu nta kintu na kimwe yongeye kumbwira mbonafashwe n'isereri munese muryamika kuri matora mu cyumba cy'abashyitsi ubwo byaje kurangira umuntu mbonye atongeye kumvugisha ariko nkagira ngo wenda n'iby'abadamu musigaho ngaho ndi komereza nigira mu kazi byaje kurangira abana bamuhamagaye bati mama arapfuye naje kugaruka nihuta mpageze umuntu usanga kuko yabize ibyunzwe yinyariye byabaye bibi cyane byabaye ngombwa ko umuntu mujyana kwa muganga ngezeyo umuntu barapima namujyanye Kicukiro centre de sante ngezeyo baramupima bamufata amaraso bamupima ibizami bigera nko muri 5 bambwira ko umuntu nta kibazo barimo kubona ndababaza se nimba umuntu nta kibazo afite kuki umuntu atavuga kuki umuntu ndeba yacitse intege ahantu hose barambwira bati twebwe ubushobozi bwacu ntabwo arukiye twagwa transfer ukajya mu kigo gikuru bakareba bakamucisha mu cyuma byarangiye bampaye transfer ijyaho bita Masaka njyayo ndagenda umuntu mpageze nabo ubwo icyakurikiyeho bitewe n'uko umuntu yari akinyarira byabaye ngombwa yuko bamwambika amasonde badukubita mberansi baduha transfer y'i Kanombe tugeze i Kanombe dusanga ibyuma byayo ntibikora tujya CHK tugeze CHK bamucisha mu cyuma bite nuko barebaga umuntu ameze nabi kandi akomeza kumererwa nabi cyane byarangiye bamucishe mu cyuma buburwayi barabubonye kuko barambwiye ngo ubwonko bwe bw'uruhande rumwe ngo burasinziriye kuko uruhande rumwe nibwo ukuguru n'ukuboko byose n'umusaba by'uruhande rumwe nibyo wabonaga ko bifite ikibazo baravuga ngo ubuntu bwonko businziriye ni ntahe buzongera bukanguke ku muntu kubera ukuntu yari ameze ntago bari kumuma ngo ninsubire mu rugo ahubwo nasubiye kuri centre ya Masaka mu kigo cyaho turagenda tujyayo mu bitaro badukubita ibitaro twamazeyo ibyumweru bitatu umuntu mu byumweru bitatu ntago yituma umuntu ntavuga no guhindukira ntago ahindukira gusibye abaganga iyo bazaga baje kumupima nibo bafataga amaboko bakayahindukiza ngo byabaye ngombwa yuko ndavuga rero umuntu wanjye nibi byumweru bitatu bishize atituma umuntu akaba no kurya ntabishoboye ntanavuga mu byumweru bitatu nta miti murimo kumana mu muntu wanjye mucyure umuntu baransezerera bampa impapuro
ndataha muzana mu rugo ko namaze iminsi igera nko muri itatu mbona umuntu arushijeho kurimba ngo nabibwira abasenga abasenga nabo bakavuga batireka da twebwe muri urwo rugo rwawe ashobora kuba harimo amagini kuko nta kuntu umuntu yaba yaranze kuvuga yari muzima yarahagaze nta nkuba yamukubise nabo bagatinya bakambwira ngo keretse ngo nimujyana ngo musengero ngo ahantu ubwo abandi barambwira bakomeza kuntera ubwo baravuga bati umuntu wawe koko ashobora kuba ari amagini bamwoherereje bandangira yuko namujyana ahantu igitaramo ubwo igitaramo mwari muri ryari rihevuriro wari umujyanye mu n'ahantu bari bandangiye kubavuza ngo bakinyarwanda niho bari bandangiye ibwo nakije imodoka umuntu cyaka abantu baramfasha ndamuterura ariko nanjye numvaga mfite ikibazo gikomeye cyane kuko urumva umuntu iminsi yaramaze yaratarituma ibyumweru bigera hafi muri bitatu umuntu ataritumwa kandi kurya nubwo ndataryaga ibintu byinshi ariko yararyaga ka yarananywaga usibye ko wenda kwihagarika ko yari hagarikaga ariko agakoresha sonde bari baramuhaye kwa muganga kunanye ngenda nyine numva mfite icyo kibazo cyatumye umuntu kwituma byarahagaze akaba amaze ibyumweru bitatu byaje kurangira ubundi umuntu ambwiye ati wowe wikwirwa uvunika ujya za gitarama hari ahantu hashobora kuba hari abandi bavuzi bagiha ba kinyarwanda bafite ubundi buhanga bamukuvurira ubwo igitarama wabo bita kigiyeyo ubwo igitarama nahise imodoka nyikatira bugufi kuko urumva kujya igitarama no kujya Kimironko narindi Remera numva ko kiri mu Mironko ariho hafi ndakata ndagenda ngira Remera baranyubura ndahagera babwira uko umurwayi wanjye arwaye barambwira bati ibyo ni ibintu byoroshye bati tuzamukuvurira ku muntu namushyize aho ngaho bambanyereka ibisabwa ndabikurikiza umuntu nyuma y'iminsi ibiri nibwo umuntu yahise atangira kwituma icyo nicyo kimenyetso cya mbere nabonye imbere mu nzu mu ruganiriro uyu mubyeyi w'abana batatu aracyafashwa kuba yabona uko yicara kuko we wenyine atarabibasha neza ni ibintu byaje ku kanya ntagari uburwayi wavuga ngo yarwaye iminsi sigeze arwara gusa icyizere ni cyose muri uyu muryango cyo gukira neza hagendeye ku ntambwe imaze guterwa ubu ikintu kimaze guhinduka kugenda aragenda nubwo ataragenda neza ariko aragenda nimo umuntu abasha kugenda umuntu tukaba tutakimuterura umuntu akaba kwituma yijyanayo hundi nicyo cyari ikibazo cyari kinkomereye kuko kwituma byasabaga kumuterura cyangwa se waba utamwambitse pampegisi ugasanga yishyizeho umwanda none ubu ibyo ngibyo wasigaye byikorera kwituma arijyana kandi no kuvuga uretse ko atavuga amagambo menshi ari karavuga no muryango bigaragara ko ibibazo by'ubu burwayi nta gikuba bwaciye mu mibanire yabo urukundo ruracyari rwose bararebana indirimbo ibiganiro na filime mu ruganiriro bari kumwe ubuse dusanze mwari murimo mureba filime ni indirimbo ni indirimbo twa turimo tureba aritegereza se arabibona cyane arabibona cyane kuko nawe naburi urabona arimo arabireba ubundi hari n'igihe agira gutyo ugasanga iyo wajemo akajyana akazi akanawe agahaguruka akanakabyina urumva ngo ibi nabyo biri mu bimufasha kurushaho kugarura imitekerereze neza niko bimeze uturirimbo twiza dutuje aradukunda akaba twumva nta kimwe bagezeho bagafata umwanya bagasubiramo zimwe mu ndirimbo byumvikana ko baziranyeho gusa ziracyari nke kuko bigaragara ko uyu w'amahoro akirwaye kameza mu rangi wihangane mwisi ntambara ntizizashira dore mururembo ngahariya bamarayika baje kudusura yako ngako amaze kukamenya nubwo ibitero atari byinshi cyane natwe tuzi ngo mufashe ariko ko arakazi kuko yamubona kigisha abana niyo ari kumwe n'abazi kuririmba cyane nawe araririmba cyane mu kiganiro kirambuye umunyamakuru wa Freemax TV yagiranye na Mutabaruka Togene iwe mu rugo yavuze ko bwari ubuzima butari bworoshye kuko n'imiryango yabo yageze aho ikabaha akato ariko we ntiyigeze afata umwanzuro wo kumwanga
ahubwo yakomeje kumurwaza kugeza n'uyu munsi. Mbona ko umuntu wanjye yakize kuko nta kibazo nkifite nk'uko famiye yari yaravuze ngo umuntu wanjye ngagiye gupfa ngo umuntu wanjye ngo ubwo ntitwabuze ngo ibyo twagiyemo ngo cyawenda ngo nabaduteje amagini ngo tuzabage twifashe nsigaye mbona nta kibazo kuko mbona ko umuntu wanjye agiye kuzakira bakongera bakatubona tu nta kibazo na kimwe. Ibyo byo kuba se hari amagini bashobora kuba barabaterereje ibyo hari kuri kwabyo Theo. Nta kuri kwabyo kuko nta muntu wigeze aduteza amagini nigeze mbona. Ntawe kuko nta muntu numwe twa dufitanye nawe ikibazo. Theo byagenze bite kwita ku mugore wawe ku gihe kijya kungana n'amezi hari gihe hafa ngahe? Amezi ubu tugeze na amezi 8 tumaze ariko bamaze ukwezi amaze ukwezi hafi 2 tuvuye hariya tutakihirirwa buri munsi kuko ubundi imbere yarahabaga ariko ubu nta kibayo ubaba mu rugo hariya gasubira agiye gusaba no kuvuga ngo ikintu cyadufashije hariya twagiye twagezeyo batubwira ko bari butuvure ariko nanjye mbanza kwibaza uburyo bari butuvure bitewe nuko batubwiraga yuko nta muti bari buduhe nta muti turi bunwe baze ubundi ni hehe na hantu kimironko yeho bitanya gatofu niho twageze batubwira ko bari butuvure muri uko kutuvura nanjye mbanza kugira ikibazo mbabaza uburyo bari butuvure batubwira bati twebwe icyambere nuko umuntu wawe ari bukire cya kabiri nta muti turi buguhe ngo ahubwo umuti barawumbwiraho nge ngomba gukora bambwira ko cyambere no gusaba icya kabiri nkirinda icyaha n'igisa nacyo ubu ni umuti baduhaye kandi bakadutegeka ko tugomba kujya dusaba igihe icyo ari cyo cyose yaba saa sita na kumugoroba na nyinjoro ibyo bintu nibyo dukora n'ubu hano turasaba yaba mu gitondo yaba na nyinjoro niyo twicuye nabwo turasaba na mu gitondo tubyutse tugasaba ndi wagerageza kudusobanurira bo gusaba ni marayika kuko marayika ni uvura kuko gusaba bitandukanye no gusenga bitandukanira he ni kuvuga ngo gusenga usenga Imana ugasenga n'umwana wayo ari we Yesu ariko gusaba icyo babashe kunyigisha hariya ni ugusaba marayika kuko marayika yoherejwe uburyo babitwigishije yoherejwe n'Imana kuza gutabara abarushye n'abaremerewe uwo marayika niwe dusaba no gusenga Imana nabyo bijya kumera kimwe ariko gusenga urasenga no gusaba ugasaba ho gusaba usaba ibyo wifuza abashakanyira kenshi iyo bigenze bityo hari igihe ngo bazita bakajya gushaka abandi Theo byagenze bite kwita ku mugore wawe bo kugeza ubu ngubu marayika yaranshoboresheje ampurukundo none nange binyongeramo imbaraga no kuba n'umuntu wanjye mbona arushaho kugenda akira nange numva bikamfasha kuko nk'iyo nci ku bantu bari bazi ko umuntu yapfuye ari nkaho ari umupfu kuko hari nabazi ko yapfuye kuko icyo gihe muri karitsiye nigeze kuza umunsi umwe ndaza ngeza nusanga abantu baje ari benshi ngo baje mu kiriyo cy'uyu nguyu nanjye numva ngize agahinda n'abana nsanga barimo bararira barimo kuvuga bati abantu barimo kuvuga ngo mama yapfuye nibyo papa ndavuga mama ntabwo yapfuye mama araho mama ni muzima ariko ni ukuvuga ngo kugeza kuva najya kwa marayika tukamusaba nkabona nkirije umuntu ni ukuvuga ngo numvishe nanjye nishimye kandi umuntu wanjye ndamukunda kuko niyo tugendanye turi mu muhanda turi mu modoka twiciye mu modoka yacu tugenda harimo agenda nyereka nk'abavugaga ngo yarapfuye bavuga baturiya ntago azabaho nawe agenda banyereka abaseka nanjye numva ndushijeho kwishima nkavuga niba ariya ntago bazi uwatuvuye uwo ari we nanjye nkumva ndishimye buriya abantu babona umuntu ageze habi bakamutererana bakamuta ntago rimwe na rimwe hari igihe baba batazi ubufasha bageze kwa marayika bakabona ko umuntu nubwo bageze kuri finali yongera akazuka akaba umuntu muzima bose bamugana bakajya bagana marayika akabafasha akabavuje umuntu none akabongera n'urukundo kuko ubu tuvugana ubu nsigaye numva mukunze kuruta uko nari mukunze mbere kuko nka mbere uburyo namukundagamo butandukanye n'ubu ngubu kuko nyuma yuko arwara nimba nawe ari bwo yabonye yuko kuko mukunda
nanyu nsigaye numva mukunda cyane kuruta uko na mbere namukundaga. Sinzi impamvu nimba ari uko nageze imbere ya marayika bakanyigisha gukunda, ariko nanjye nsigaye numva umuntu wanjye mukunze cyane pe, ntushobora kubyumva, ntaga ari nka mbere. Yego. Hanyuma umuntu rero ashobora kuba yakwibaza uyu munsi nka famiye niki mubona kiza guhinduka nyuma y'ibyo bibazo byose, niki mubona gifatika uyu munsi gikomeye mu muryango wanyu? Bonko mu muryango nk'abana bose iyo bareba mama wabo barishima, noneho kandi na famiye yaba iyiwabo cyangwa yaba nk'iyiwacu kuko bari baranze bose kugera ahangaha muri uru rugo, ubu iyo bampamagaye nkamubaha bakivuganira bahita bavuga bati koko umuntu ni muzima, nkumva bagenda barushaho kongera kuba ndetse ubu abenshi barimo barashaka no kuza kudusura ngo bazi barebe, kuko njye nabonaga uko nabibonaga bari kuzaza baje gushyingura, ariko nabo bacyumva ko umuntu gupfa byara atagipfuye yabaye muzima, ubu barimo kugenda bagaruka mu muryango baza kudusura batubaza amakuru, n'ubu ngubu hari abo yari mavugana nabo mu gitondo mu ngomo bari barimo bahamagara babaza uko yari n'uko yaramutse, nayo rimwe na rimwe akavuga ati jya ubibura ubundi baba bambaza iki baje bakansura bakareba uko bameze ko bari bazi ko napfuye. Hari umunsi waba warageze ukabona ko yapfuye byarangiye, ubu ukaba ubifata nko kuzuka kwe? Bo uwo munsi warageze ahubwo nta nubwo wabaye n'umwe, kuko nk'umunsi abantu baza gukora ibiriyo hano yari yageze kure, kuko no guhumeka kuko kari gake cyane, none ukabona ko ari nka finali hahandi umuntu aba avuga ngo ni ugucungira ku jisho, ku buryo bamwe nko mu baba bidoga hejuru ni nabo bakwije inkuru umuntu bavuga bati runaka nawe yapfuye byarangiye, ubwo none nk'abari abavandimwe bacu nk'ukuntu dutuye hose bakavuga bati wa muntu yaba yapfuye atatararwaye, akaba ariyo mpamvu bari baje mu kiriyo ngo bari gukora ikiriyo, ariko bageze basanze umuntu atapfuye nibwo bongeye kumva yuko byose bishoboka, nanjye mbona ko bishoboka, mbona umuntu agiye yongera kuzanzamuka kugeza na n'ubu rero asigaye ari inkumi, kuko nimba ubu ngubu nshobora kuva hano nkajya mu kazi agasigara atunganya ibyo mu rugo akabwira abana ati nimukore ibi, icyo ni icyizere cya mbere kinyereka ko gukira ko yarakize. Ubutumwa rero uha abafite imitekerereze cyane cyane bahura n'ibizazane mu bashakanye, ugasanga bataye ngo baratandukanye, inama mwabaha ni izihe? Bo inama za mbere nabaha ubundi ni uko abenshi iyo bababwiye bati muze wenda hari umuntu runaka ushobora kubavurira, okay, nanjye hari nk'ababanje kunyobya banjyana mu bapfumu atari byo, nanjye nk'iyo nza kuba naramenye marayika na mbere rwose umenye no kurwara cyangwa se n'ibindi nta kibazo na kimwe kiba cyarabaye, kuko imbaraga zose twazikuye kuri marayika. Icya mbere ni ugusaba no gusenga, icyo ni cyo kintu cyadufashije kuruta ibindi bintu byose kugeza na n'uyu munsi. Ariko marayika ni uwahe? Marayika ni uwo mu ijuru, kuko nawe uramufite, ubundi ni marayika murinzi, umuntu aba amufite, ariko iyo udafite umuntu ukuyobora nk'ubu udafite umuntu ukubwira ngo senga ntago wasenga, wakumva ko uvuga uti wenda mana utumfashe, ibyo bikaba bihagije ukicarira ugakora ibyo ushaka byose, ariko iyo ubashe kubona umuntu ukuyobora akakubwira ati ugomba gukora ibi n'ibi ugasaba ukitonda ukagendera mu mwanya, ibyo bintu ukabikora biragufasha. Icyo nicyo cyamfashije, kuko njye nkibona banyobora si uko narasengaga ariko namara gusenga nkabitaho ngaho nkigendera nkumva ko nasenze nyine narangije gusenga, ubwo bisigaye n'iby'Imana njyewe nabikoze. Nimba ari ukujya gusenga nk'uku nkakaraba mu gitondo nkagenda nkajya ku rusengero nkasenga navayo ntubwo nasenze, nimba ari ibyaha nabyihannye byarangiye nkakomeza nkajya mu bindi. Ariko nkimara kumenya yuko iyo umuntu nimba wagiye gusaba ugomba no kugendera mu murongo ukirinda guca ku ruhande, nimba wavuze uti Mana umbabarire ibyaha ukirinda kubisubiramo, icyo ni icya mbere ukagendera mu mwanya, icyo gihe marayika agomba kugufatira aho ngaho.
ntanga gufatira ukirinda igisa n'ikibi cyose undasigaye ugasaba ugasenga marayika aragufasha rwose ibyo ushaka byose wabigeraho nge niko mbibona umeze neza niko umeze neza amakuru yego oya amakuru yawe oya ubuzima bwarahindutse kuko burabona nimba umuntu ahaguruka kijyana mbona ubu nta kibazo tugisigaranye yego wenda ntago aragera ngabo n'imbaraga asubire mu kazi ke abe yasubira mu kazi ariko ikigaragara nuko uko abantu babitekerezaga cyananjye nkuko nabibonaga urabona ko ni ibintu byahindutse cyane aha ni mu kiganiro yagiranye na Afrimax TV ngirango rero ni Afrimax TV mwabyumvise aha turi ni mu muryango wa Theo ni nyuma y'igihe kirekire hafi umwaka wose arwaje umufasha we ariko kugeza uyu munsi nkuko ubuhamya bwabo bigaragaza byari bihe bikomeye abenshi mwumvise ko ngo abaturanyi baha bajyaga baza no kukirewe bavuga bati runaka yapfuye ariko nyuma y'igihe kirekire ubu ni muzima kandi ntabwo bigeze batandukana nka bya bindi tujya twumva inama rero ziri muri uyu muryango nuko nabandi bagakwiye kumva ko igihe habonetse ibibazo mu muryango bagomba gufataniriza hamwe kubishakira ibisubizo aho kugira ngo babe batandukana ndacyakubitsa gukora subscribe kuri YouTube channel yacu Afrimax TV kugira ngo amakuru atandukanye agende akugeraho General Jean Ponce abiyumva ciao.